Ejo nahanyuze rwose mbona icyuma cyashinze ndetse nkirebamo cyane ndigendera. Hari usangaye? Ntako numva nkasangahera. Uze nka saa saba. Ukibona? Nkibona nkirebamo nanjye nkibazaho gusa. None ubwo nk'umuntu wayibye agiye kuyimaza iki? Njyewe ntabwo namenye icyo yagiye kuyikoza kuko nzi yuko ishinzwe kureba nk'umuvuduko w'imodoka gusa. Uru rurabo ruri inyuma yanjye ni rw'abaturage bavuga ko rwari ruteretseho kamera ya polisi ku munsi w'ejo kuwa gatatu ushyira kuri uyu wa kane, aho bamwe mu baturage bavuga ko bahatiye ku gicamunsi ahagana ku isaa saba n'igice bishyira saa munani z'amanywa, bakabona iyi kamera ko kihateretse ndetse bakanashimangira ko iyi kamera yari ifite akamaro, ngo dore ko nabo batega ibinyabiziga ariko izi kamera zikagabanya umuvuduko bakabasha gusohoza ingendo zabo amahoro. Mbona icunga umuvuduko w'imodoka zihita mu muhanda. Nicyo nari nzi ikora mbega nanjye mbega mu mibereho yanjye. Noneho ni ubuhe butumwa wagenera abaturage batagenzwa na kamwe bashobora kwiba icyuma nk'icyo kandi gifite akamaro? Ubutumwa nabagenera ni uko batakwiye kwangiza ibyo bintu byose, twese biba bidufitiye akamaro kuko iyo tugenda mu modoka tuba dukeneye natwe ko zatugezayo amahoro zidafite umuvuduko ukabije. Amakuru agera kuri BTN TV atangaza ko iyi kamera ya polisi yaje kwibwa n'abantu kugeza kuri ubu batari bamenyekana, aho mu gitondo cyo kuri uyu wa kane ku isaa tanu bikira saa sita z'amanywa aribwo twari tuhageze, dusanga inzego z'umutekano za polisi ziri kuri sitasiyo ya SP. Bigaragara ko nabo bari bari mu kisa nk'iperereza, harimo n'abambaye sivile tutamenye urwego rwakorera. Bakidukubita amaso abapolisi bajya mu modoka baragenda, abambaye impuzankano ya sivile cyangwa se imyenda ya sivile nabo bajya kuri moto bakuramo akabo karenge. Bamwe mu baturage baganiriye natwe bavuga ibijyanye n'iyibwa ry'iyi kamera, dore uko babigarukaho. Ubundi bayibye mu masaa sita z'amanywa. Byagenze bite? Nyine urumva abapolisi nyine besitara kamera iyo baje bajya aho ngaho. Baje aha ngaha rero bahita bamanuka bakajya ku muhanda, nyine abapolisi barazana imodoka bakayishyira aha ngaha. Noneho yoyo bayesitara hariya ari ikirabo hariya kuri iyo kiriya giti nyine cya giriveri. Ubwo nyine umwe asigara hano mu modoka, abandi babiri bakaba bari hariya ku muhanda bareba kamera. Ariko ubwo urumva tuba turi kumwe hari. Ubwo rero icyo gihe cyo gutaha saa sita iyo zigeze bahita bataha. Ubwo umutipe umwe nyine kuko nyine iyo baba bayisize hano mu modoka iyo mashini, ubwo umutipe yaraje arayitora aramanuka agenda nyine bagiye kugira bagiye nyine kubika nyine bagiye. Ubwo baramanuka sinzi ubwo ngiye nawe nagumye hariya mu nzu bicaye nicaye hariya mu nzu, bo baragenda nyine bakura ibyabo barahaguruka. Ubwo bahagurutse hashize nk'iminota nk'itanu icumi hafi aho baratubwira ati bahamagara umupompisite wari uhari, baravuga ati ngo mutureberaho ngo niba hari icyuma twaba tuhataye. Ubwo umupompisite aragenda arashaka arabura. Kuvuga n'abapolisi ntibazi isaha kamera yibiweho? Oya, ubundi ntabwo ari ukwiye kuko bari bayifite ibyayo byose, ahubwo barayibagiriwe. Bibutse ko bayisize bagiye? Bibutse ko bayisize bagiye. Sinzi uko byagenze ariko njye ni uko nabyumvise ko nanjye naje sanga bari kuyishaka bayibuze. Bari nk'abapolisi bangahe bayishakaga? Hari umwe yari yambaye undi atambaye, ubwo bari babiri. Ejo nahanyuze rwose mbona icyuma cyashinze ndetse nkirebamo cyane ndigendera. Hari usangaye? Ntako numva nkasangahera. Nahanyuze nka saa saba. Ukibona? Nkibona nkirebamo nanjye nkibazaho gusa. None ubwo nk'umuntu wayibye agiye kuyimaza iki? Njyewe ntabwo namenye icyo yagiye kuyikoza kuko nzi yuko ishinzwe kureba nk'umuvuduko w'imodoka gusa. Nta kindi mbiziho. Hari abapolisi wabonaga bari hafi yayo ku buryo itakwibwa se? Oya, ntabahari, ntabwo nabonaga. Ku ruhande rw'abaturage bakomeza bavuga ko iyi kamera ya polisi yari iteretswe muri uru rurabo kuba yaribwe koko, haba harimo uburangare bwa polisi, bagasaba ko abapolisi bacunga izi kamera bakagombye kuzajya bahabwa amahugurwa
ku bijyanye n'ibikoresho bakaba babicungana ubushishozi aho kugira ngo hazagire ikindi gikoresho cyaba cyakwibwa no guhugura abo bapolisi none se byagenda gute Mujye aba baturage bashimangira ko iyi kamera ya polisi ariyo yibwe bamwe mu batifuje ko imyirondoro yabikirwa hagaragara bavuga ko kamera ngo yanuwe na polisi ahubwo bakahibagirirwa mashini ya laptop yifashishwa mu kwesta rino kamera ngo bityo akaba ari laptop yaba yaribwe gusa turacyagerageza kuvugana na polisi kugira ngo idukure mu gihirahiro hamenyekane nimba ari laptop yibwe cyangwa se ari kamera Ubwo baragira icyo badutangariza tukazabigarukaho mu makuru ya Trata mu gitabo cy'amategeko ahana y'u Rwanda ingingo ya 166 iteganya ko umuntu wese uhamijwe n'urukiko icyaha cyo kwiba ahanishwe igifungo kitari munsi y'umwaka umwe ariko kitarengeje imyaka ibiri nihazabe amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni imwe ariko atarenze miliyoni ebyiri cyangwa se imirimo y'inyungu rusange mu gihe cy'amezi atandatu cyangwa se kimwe gusa muri ibyo bihano BTN TV mu murenge wa Ntarama mu karere ka Bugesera Ndindahiro Valens Papi Aha ni mu murenge wa Gasaka ni mu karere ka Nyamagabe rwagati muri uyu mujyi wa Nyamagabe umunyamakuru BTN TV yatemberezaga kamera muri aka gace maze ahura na bamwe mu baturage bamubwira intimba n'agahinda ngo baterwa na bamwe mu bashinzwe umutekano ngo baza bagafata bamwe mu baturage ntacyo bakoze ngo maze bakabajyana kubafungira mu kigo cy'ingororamuco ahazwi cyane nk'ikigo cy'inzererezi giherera hitwa za Gatare nyamara aba baturage bakibaza impamvu bakunze guhohoterwa na bamwe mu bashinzwe umutekano bikabayobera kandi ngo nta cyaha baba bakoze ngibibatera impungenge za buri munsi ibituma ngo base babona n'inzego z'umutekano maze bakabahunga ngo kugira ngo batabafata kibazo dufite n'icyo abayobozi bahohotera abantu babasanze nk'ano gutya muri karitsiye cyangwa se n'ahantu ku gaseta runaka nta cyahuzi urimo wakoze ukabona umuntu aje aragufashe agiye kugufunga kandi mu byukuri wari mushaka ubuzima ubwo icyo ni ikibazo cyumvikana nawe urabyumva ko umuntu uraje muri karitsiye uje gushaka akazi yenda kuri 40 cyangwa se hano urimo uratambuka buryo mu daso cyangwa abapolisi ukabona baraje baragufashe eskabaye fande gumfashe bigenze ntijije iki ati wowe jya mu modoka tugende nico gusa azavuga genda bizara umusaruro wigeze kwapfira itara gucyarapfa gutya turi kumwe gutya kandi bamucijije yari yaguze ngo niba yari yaguze telefone n'umwana aramushinja nyine gutya vuga ati niwe twayiguze mwungutwe nk'abasore iyo duke tugafite akazi ka leta dutunzwe no gukina amaboko yacu gukora akazi kanuna ni gute nzaye gutega indege iyo bita gutega indege cyakujya kuri 40 runaka ngiye gushaka akazi k'ubuyete najya kuba mfite igito cyagisukanje nkamara panda gari rashe izi nyirukankane nakazi mbonye aho ndi kwirukanga injiramo si masho umunsi ndaburaye ndanabwirwa namara kurara se ese ubwo icyo gihugu cyacu twagikunda ariko se aba bantu bashinzwe sekirite runaka ni gute bari kutwirukanga ndi ushaka ku ndege runaka kasa buri wese kandi uravuga ngo amaboko y'umuntu yatuma umuntu ni gute nzabona ibyo birabya abana muri kunyirukanga n'amabasakamene usibye iki kibazo bagaragaza cyuko bajyanwa gufungirwa muri iki kigo ngororamuco cy'Itare aba baturage bavuga yuko ngo ari n'abaza bagafatwa ngo maze bakabafata bakajya kubakoresha amasuku muri iki kigo abandi nabo ngo bakabashisha inkwi ibyo bavuga yuko ngo bigayitse cyane kumva umuturage w'igihugu aza agafatwa maze akajya gufungwa ngo mu buryo bunyuranyije n'amategeko aba baturage bavuga yuko ngo mu by'ukuri nubwo ngo abaturage bafungwa bakoze ibyaha bitandukanye ariko bibaza impamvu bo baza bagafatwa bakajya gufungirwa muri iki kigo cy'Atare iyo babuze umuntu wasinywe mabuso yafunzwe akabura umuntu wasi bataza mu muhanda rwose umunsi ntabwo duhaha ntabwo tujya no gukubitwa zakabwana inzara bazivanamo kigera y'akazi ukora biyoberwa niba ari bwa bucakara bwo muri bimwe bujya bavuga bwo muri bibiri yasu ntiwamenye ukasi nk'ishoka ntikaye imyotsi kakwica ugateka impungure ntizishya
amasaha 12 umuntu akayateka umunsi wose kandi yazirutse aje guhahira umuryango wiwe nk'ubu rugero shaka ko afite amakesi nagira hano hepfo tugikubitana nkambura igare kuri panda gare nyiramakesi ategereje inzoga yantumye ntazibonye yatangiye kushyiraho nka watedashakisha nkaho namwibye na tuvugana rwose nk'abayobozi bazagafataho umuntu ari kwishakishiza imibereho dore ko batanazi n'ubuzima tubayeho nkangenda babona bikora task ufite n'uwo mugore n'abana mu gushaka kumenya byinshi kuri inkuru BTN TV yagerageje kuvugisha umunyamahanga nshinga bikorwa mu murenge wa Gasaka ariko kugeza amagingo ntagara twitaba ndetse muri umurenge wa Gasaka tumaze gukora inkuru zigera kuri 5 uyu munyamabanga nshinga bikorwa yanga kwita bitangaza makuru ndetse tukamwandikira n'ubutumwa bugufi ntabwo nabusubize mujyaza twitabira tuzagaruka kuri iyi nkuru mu turere dutandukanye hari ibigo nk'ibi by'ingororamuco kunzwe gufungirwa amabazwi nk'inzererezi ari kusanga ari nabandi baturage bakunze kuharenganira bavuga yuko ngo bakunze gufungirwa muri ibi bigo kandi nta cyaha babakoze aho bavuga yuko ngo binyuranyije n'amategeko ko ndetse bamwe mu baturage batandukanye usanga benshi bahita muri munyumvishirize ngaho usanga ugiranye ikibazo n'umuyobozi ngaho yagufashije ngo gikemuke ngakagukangisha yuko ngazakujyana muri ibi bigo by'ingororamuco iyi ni BTN TV ngendi Mahoro Samson ku kibazo cy'abo baturage bavuga yuko ngo bafungirwa muri iki kigo cyatare ngo mu buryo bunyiranyije n'amategeko aha ni mu karere ka Nyamagabe ngendi mu mujyi rwagati mu murenge wa Gasaka mu ntara y'Amajyepfo.